ahuriye abantu basenga cyokora amadini abemera atandukanye bibiliya bo kuko n'abasilamu barayemera buryo bagira bya bitabo bine ngira ngo byo mu isezerano rishya tora oya tora n'ibitanu bya mbere bibiliya byose usanga umusilamu mwiza na bibiliya aba yitunze cyangwa ayikoresha ariko no muri korowani habamo ibitabo bitanu biriya byo muri bibiliya bibanza mu isezerano rya kera na biriya bya yohana baruka byose byo mu isezerano rishya bibamo muri korowani kuriya bimeze ubwo rero ni ukuvuga ngo aho abantu batatu bahuriye ngo bahita bahinduka nyine abantu ahindutse urusengero ariko niho abantu bahereye bageze akanyarira ati ntituhahurira turi batatu tujyanywe no gusenga aho habaye urusengero ariko nyine baza kubacakira barabwira bati ibyo mikino mukina mujye kuyikina hirya ikiriho rero ni uko hariho gushima imana ubwo koko niba ari ugushimira imana kuri manda iherutse no gushima kuragiza imana manda izaza ubwo ni ukuvuga imana izagira uruhare mu mihigo no muri NST2 usubona ibintu bigiye birikora mujya aho ngaho muvuge ngo byagenze gute kandi ari ukubera ko abantu babisengeye ari uko imana ibirimo imana babitumiwe mureka kuba igihugu cyicara gutya kigatekereza ku imana biba risaba cyane ko niba wakurikiye imbwirwaruhame ya perezida Kagame yagiye akebura abantu cyane cyane yibanda ku kuba hari abantu batarakiriye neza ibyo ihagarika ryamwe amadini atujuje ibyangombwa gusa nyine hari n'ahantu aho niho natekereje cyane ahantu yabaye nk'ukebura RGB ati njya numvamo navuga ngo muzashingira ku mashuri ati kandi mu byo tunenga ntabwo ari abatarize amashuri menshi gusa n'abaminuje bose bari muri izo nduruburi bose barabikora urumva ubwo akabahuje rero n'abandi bavuga bati ubundi hasenga amashuri cyangwa hasenga kuba umuntu yiyaminiye kumva umwuka urimo kumuzamukamo ari mwinshi buriya hariya bavuze bati muzehe wacu ariko umwuka umurimo nyine yumva bamubujije amahoro bamwe bavuga ko ari umuhamagaro ni umuhamagaro kandi wabaho genze umuntu bitaga Yakabumbye abantu bo muri ADPR baramuzi niyikamena ntabwo ntayaririho nuwo cyahoze kibaye muri Karongi uriya mugabo impamvu n'imihamagaro ibaho yagiraga ngo yarahawe impano ya Bible yose mu mutwe ahabwa n'impano yindi zindi ebyiri z'indimi zose ku isi zipfa kuba zivugwa gusa noneho ngo yajyaga ajya ahantu bakamugerageza nko mu kirusa akumva ko akizi akakibasubizamo mu kirusa byose yabaga abizi ariko haracyana ariho Yakabumbye ngira ngo niba atakiri abantu batubwire muri komantere noneho wumva ukuntu burya no mu rusengero harimo shitani zitoroshye yajyaga aza ahantu gusenga amatsinda amwe n'amwe nanjye nayajyaga hafi kugira ngo nze kureba ko ari byo koko hakaba nk'abantu abwira ngo bamusomere bamwe bo ku gatuti ujya no ku gatuti haba imyuka isekeje bakavuga ati reka tujye tumuyobya hari umuntu twigeze kubwira agiye gusoma tumugira inama n'uriya se Didier mbona duhaye uyu niwe Yakabumbye urumva ndamuzi noneho tukabwira umuntu uri busome uze kumujijisha ujye usimbuka imirongo urebe yuko nyine abayizi koko amenya ko hari agatakayemo none hakajya kubwira ko none udashyiraho aho hari akabago ririya suri simbukije urumva noneho ngo ajya ngo muri turi kubwiriza ubutumwa urumva agiye baravuga ati uno munyarwanda waje turamuha umutaranzireta asobanure yabonetse ariko noneho uyu muntu rwose bakajya bamutuka n'ibitutsi burya abakongomani abazayirwa harimo abatagira ikinyabupfura pe bamutuka ibitutsi byo mu kirimi cyabo uzinga agashya bakoreza nata yaragiye ishanga ahita ababwiriza muri rwa rurimi bamutukagamo kandi abapasiteri bagenzi be barimo kumubona asubiye ngo yaratubwira iki uri koko murebe nawe amaso ntabona yirirwa ahumirije yagenda asa n'umuntu uhumirije urumva ariko nta so n'umuhamagaro waho rero n'umuhamagaro waho ntabwo bavanga amashuri ngo iki ni iki ngo udafite amashuri ngo agire gute uzi umuntu hano wize amashuri menshi muri teolojiye yaguhinjaritse umukuru w'igihugu yakomoje ku bagenda babwiriza ko bavura sida n'izindi ndwara bakabuzuha ako wamugavuga ko afite iyo ngabire yo kuvura sida ninde kuki bi wa wundi w'intuze wa wundi w'igitarama yitwaga ndi harya umugabo ugeze kwaduka avuga ko avura sida umuntu amwibagiwe mahoro uwo nguwo akura n'abantu ku miti igabanya ubukana ati mwe muze hano ntimugire ikibazo ibintu biri buto ariko uwo nguwo yakoreshaga n'ibyatsi ntabwo yavuraga ngo aguhuheho ngo ugende yakuvuguturaga ibintu kandi uretse ko na Yezu yakubwiraga ngo ugende yatoba gakondo oya yatoba gakondo kandi umenye ko n'iby'abashinwa batuvuza nabo ni ibyatsi ahubwo ntabwo turemera ibyatsi byacu twumva ko bitavura kandi nyamara umuntu yarabyereswe
ibyatsi biravura nuwo kuvuje ibyatsi ntacyo byaba bitwaye kuko yaba yaguhaye umuti ushobora kudakora bakaguhundi ibyo ni ibisanzwe ariko kwa muganga no kwa muganga apfira abantu kandi batanga imiti ikibino perezida Kagame yagaragaje umuvuga butumwa wigeze gukusanya abantu benshi akajya ku musozi ngagiye kubarangira umuti wa sida mu Rwanda se reka basanga ari mahoro ageze yabagaburira itaka oya amahoro ntabwo atanga gitaka pingo atanga ibyatsi ibirura ibitarura byose yaguherezaga akorekanda bimahoro kuri igihugu mu ijambo rye aho yavuze ati indwara ya sida ikimara kumenyekana yica abantu abandi bayirwaye haboneka abantu nkaba ariko ntibuka umwe wajyanye abantu ahantu benshi mu bihumba babwira ko afite umuti wayo barahurura n'uwatu ariko uwo muti yabahaga tuzi uwo muti yabahaga ni igitaka oya ntago muhora atanga igitaka yavuze ko abantu bose bagiye batonda umurongo baryitaka ngo ni umuti wa sida nyamara ari ibinyoma gusa yacukiye umusozi bakajya batiyura ibitaka yacukuye nibyo yacukuye umusozi bakajya batiyura ibitaka bakarundaho buri wese akajya ku murongo bafite ikiyiko buri wese akarya kuri icyo gitaka ati mbese Imana yamurangiye ahantu hari igitaka gikiza iyo ndwara abantu bajya ku murongo muracyari muri mwene ibyo abantu bajya baza kuduhamagara badutondesheje umurongo ejo bundi covid nigaruka baturisha ibitaka ngo baradukiza ariko bitewe nuko uwo muntu afite ubushobozi yahawe n'umwuka wera ababwira ko rero ababwira ko ayababwira ngo mugende nimugera iyo kure uwumva umwuka utangiye guhera ugura aba wageze ku wundi mwuka aho yavugaga ko bajya mu buvumiro cyangwa mu buvumo noneho bakinjiramo imbere yo ariko uwabohererejemo akababwira ati wowe genda nugera aho wumva umwuka utakiza neza udahumeka neza ubwo umenye ko utangiye kunga kuri wa mwuka wundi noneho w'Imana utangiye guhera umwuka ubwo ntambwe ari babandi se tubona babuguyemo niyo mpamvu bapfa nyine nawe nibyo yagarukagaho abari masanga Imana suriye abari kugera abari kwikonekta kuri wa mwuka mushyashya oya shaba ibyo byo ntago ari byo ariko nanone ahangaha abantu bakwiye kumva impanuro z'abayobozi babahanura abantu ariko hagikwiye no kubaho ikintu cyo kubwira abantu hari nacyo kintu ngira ngo bahera bategura aya masengesho cyaha Imana ikemura ibintu Imana ikemura ibintu bikagira akamaro kuko ndibuka mara kuvamo suzakoreye urumva uko bajye baririma nyine ngo nimara kuva muri uyu mubiri nzabona Imana nambaye undi mubiri nibyo wa muhanuzi wo muri Kenya yakoresheje amara abantu harya yitwa nde uri awisha abantu bagera mu magambo uri yase Imana mutembereze nibyo yakoresheje urumva Jonathan igikwiye no gutekerezwa urebye amadefo yacu ni menshi abantu bakora bitwaje ngo basenga ariko nibikosorwa kubera gusenga nabyo birahari kuko muri amateka imyaka 33 tumaze hari igice kimwe cy'imyaka a couple of years nko kuva 94 kugera 2004 2003 gutyo abantu barimo muganira ko bwanga ariko ngo dufate nk'urugero ntabwo twarushaga imbaraga bo twatsinze urumva nuko ABC abantu bakabigira nka 5 6 10 gukomeza no murongo muremure so kurusha imbaraga abantu kugutsinda abantu uvuga uti bari banafite izo mbaraga n'iki byose izo mbaraga zari zi kibi imbaraga z'ikibi sinekereza ko zava ku Imana ibyo gihe rero ntabwo twakwirengagiza terwa n'ingunu hagazemo uvuga ngo ni ikibi oya ni ikibi ntabwo hazamo buheza ngo ni ibyo ni ikibi amateka yacu arimo genocide yakorewe abatutsi Derek amateka yacu arimo gutera abantu ubuhunzi ngo tugiye imyaka 70 mirongo ingahe ngo independence irabaye abantu bavuye mu gihugu urumva amateka yacu arimo amacakubiri arimo biriya byiringaniza mu burezi ntabwo wambwira inguni waheza rero hano turi muri reality rero nanone iki niba hari igihe abantu bavugaga bati si no kubera imbaraga zacu ibi nibi cyewe mu mitekerereze yanjye ubwo none ngaruye opinion yanjye ikindi kiri ku ruhande se niki harimo ubwo bushake ariko bunayobowe ni ikiza none areba imirimo y'Imana irahari rero ntagano vuga ngo
Imana amateka yose uvuze icyo gihe yari irihe amateka yose yari irihe nese uko wicanga haruguho uri mabusu ushatse ntuwava kuri mikoro gasohoka cyangwa ukagira gute abantu bakoresha amahirwe bafite nabi imana ibihari ntago imana ari dictator imana ibihari ugahitamo amahitamo waba uri ku butegetsi ugahitamo amahitamo ukoresha ariko ikakubwira iti there is a line reka mbabwire hari udashobora kuvanga ntushobora kuvanga ukwemera na politiki nta gihe nakibugo bitavanzwe ndetse aho ubwo aya masezerano aya masengesha re communique isi nishobora ko idafite ibyumbire ama nkari ya nyine ahuriramo amadini yose yari amasengesho ariko banze udefana icyo gitekerezo cyawe cyo kutavanga politiki n'imyemerere ntabwo wabivanga ahubwo ntibivangura umukuru w'igihugu yavuze ntibitandukana ngo igihugu kigira umuco kikagira idini kigira na politiki n'ose iyo bikoreshejwe neza bitabaye ngombwa kubivanga byose nubwo hamwe babivanga ukaba utabivangura oya niba bikoreshejwe neza ariko bikoreshejwe neza biruzuzanya ntabwo ibyo babyita ko kuvanga utubita compatibility urumva kimu gicomeka mu kindi ariko hari n'ibyo bita concomitance kuba ikintu kimwe kirimo kijyana n'ikindi ntabwo bivuze ngo niwe umuhanda umwe uri ugi butare uzu Kigali ngo baracunga isaha imwe ngo umuhanda ugahita wishyira mu wundi umuhanda ugenda mu mirongo itandukanye urumva ariko muri umuhanda umwe so rero kimwe cyuzuza ikindi iyo concomitance biraho icyarimwe ntabwo wavuga ngo hazaba igihe cya politike mu Rwanda imyaka itanu haza igihe cy'idini imyaka itandatu itazataha ngo haze n'igihe cyane cyangwa se ngo leta ibyihemo umuhigo ngo ivuge tugiye mu madini amadini nakora akazi kayo naka politike tuzakora kacu niyo mpamvu n'amadini abarizwa muri RGB kandi RGB ni urwego rwa leta rwa politike none se kuki amadini abarizwa muri politike ajyayo yitwa ngo iki ajyayo yitwa ngo iki icyo ni kestiyo banari wowe se ajyayo yitwa ngo iki imiryango itegamiye ku imiryango yegamiye ku myemerere oya hajyamo n'ijambo amadini azamo ntabwo twashaka kwizama amadini ngo turibe muri RGB ijyayo yitwa imiryango yubakiye ku myemerere itegamiye kuri leta nibyo nyine se no kuvuga uwo muryango ikibazo se n'umutandukanye numwe wa mugabo w'ikamonyi uranyisobwe n'umupastoro ufite NGO uvuga ko akirisha abantu ugusenga kugira ngo abageze ku nzira y'umwe n'ubwiyunge ubwo kiriziya gatulika ijya NGO ijya yari nuzi nkuko na za karado zaza ijya yari asosiyasiyo n'ubundi ziba ari asosiyasiyo kuko asosiyasiyo niyo bandi nta n'ikibazo nishaka kugira ngo ubyumve neza nta kibazo nishaka ibona asosiyasiyo ariko ifite umurongo w'imyemerere itabogamiye kuri leta twese twaba abo abavugabutumwa abanyapolitike n'abandi ushaka kwirefera ku mateka ya kera avuga imana basoma bibiliya iyo usomye muri bibiliya ubona ko structure politique yabagaho kera nuko umunyapolitiki mu bayoboye igihugu yabaga ari mu bantu umwami imana yashoboraga kumusagika muvugisha direct ubundi umwami n'umuhanuzi bari bari mu bantu imana ivugisha direct ariko nubwo bimeze gutyo umwami nta cyemezo yashoboraga gufata atagiye kugisha inama abahanuzi nibyo nange nashaka kuvuga wanabisanga mwize uretse no kubibara muri iyo bibiliya yaje ibitubwira gutyo ariko nabizanye hano mu Rwanda nabyo niko usanga ibintu byari byubatse kera se yego nagira ngo nubundi ko byubatse kuko nabari abatumi bari bayobora amasengesho nabo ngabo nyine no hariya nabagisha nama nabagishwa nama none boyobozi bari ntago babumvira ibyo barutayisire bavuga baranababwirwa myanzuro myanzuro yihese kandi babwiriza babwirije uzi ko mudakurikira twakurikira ko twakurikira niba batabwirije ubwo okay umuvuga butumwa bwejo muri iriya Rwanda shima imana niko byitwa yavuze ngo iki ahubwo nyine ndi kukubaza dusubize wewe wakurikiye ngiye nakurikiye imbwirwa rwa Perezida Kagame ntabwo wakurikiye imbwirwa ruhame y'umunyapolitike ntabwo wakurikiye ijambo ry'Imana ryavuze mwari rasengeje ndabaza ntaryabaye se akuzi kuki witaye nyine kuki ni isengesho kuki cyo wamenye bwa mbere erega kuki cyo wamenye bwa mbere ari imbwirwa ruhame politique mbere yo kumenya
ijambo ikibwiriza hanyuma se aka nkubaza impamvu reka nyite ngigusubize reka mpite ngigusubize nta mpamvu nshaka mpite ngigusubize wikigo wareta nkigora kari cyo cyanzinduye oya uje kunduhura gye hano kuki ushaka ko numva paste washaka kufasha ariko kuki ushaka ko numva amagambo ya pasteri wareta ushaka ko numva amagambo ya padri na musenyeri abo bose bajya gutoranwa haruri hejuru ya perezida Kagame perezida Kagame niwe umukuru ukomvise ko ari se mu biki kandi icyo nkubwira icyo nkubwira no kubyo yavuga nabyo ibyo yavuga nawe nubwo atavuga ngo mata yitanu sibyo nabyo birimo inyigisho y'umuntu wemera imana nuko atakoresha bibiliya wenda gakoresha iki ngo umubone yambaye igishura nibindi bintu yanigirije mu ijosi n'imisaraba kucyo hari nawe abahindutse pasteur muri uwo mwanya cyangwa ahindutse padri muri uwo mwanya rutudugise muri uwo mwanya ahindutse shehe muri uwo mwanya urumva niba kubwiye ngo ejo niba kwengo bucishe bugufi ntabwo muri Rwanda breakfast prayer niko babyita Rwanda prayer breakfast thanksgiving player ahubwo mbwira thanksgiving player ahubwo mbwira ubutumwa nakuye mu ijambo rya perezida Kagame buganisha ku mana nkubwire ko gena bwirijwe nubuhe ntibasabye abantu se guca bugufi ibintu bakaje bafata ibintu nk'ibitacitse keep it simple eh nese yo si humbleness mu byo dukora ntikeneye ku mana se kwishyira hejuru icyo n'ikintu kidahwitse marisha umuntu wakanagereye wese agavuta ijambo giye mufata nk'abari mu murimo w'Imana ubundi baratubeshye ngo murimo w'Imana ngiteka ngo n'umuntu ngo wambaye umusaraba kugatuza ngo n'ikiriki n'umuntu ashaka kubwira ngo kugirira neza mugenzi wawe nubwo yaba ari umukanishi ijambo akubwiye rivuye kuri shitani shitani igira ijambo rivuga neza ngo ugirira neza mugenzi wawe idini rigira imihango yaryo ukwemera kugira imihango kujyana nabyo guwe niko wewe warezwe wumva ko idini rigira imihango kimwe nuko na politiki igira imihango none se Jonathan buri domaine yose ibifite imihango yayo bijyana ngarure story ya ntuze yande ngarure story ya nyiramatibori nuwahe huwo nuwahe yarafite ubumuga bw'umutwe ibyumba urumva noneho icyo gihe twajyaga tujya kwigabura ibyuma muri ADEPR kugisuna abantu barahazi bamutabazi bariya urumva ku munsi w'isoko ry'ibyumba hashira imyaka ngisaga 10 eglise yaranaye gutandukanya umunsi w'isoko n'umunsi w'igaburo kubera ko abakristo benshi abatari bake bacuzaga muri iryo soko ariho batanga igaburo bakajya baduhigaburo banuka ibitunguru urumva uko inama yicaye ikavuga ibi turashaka kubica eglise yari gasanga kana amaturo menshi nabo aturuka muri iryo soko muri abo bantu bagiye gukora akabagaso tuzabigenza gute koko none mama muri ADEPR protocole yaho igaburo bararyubahira amakoti karavate gukenyera kugira gute byarabacanze ariko baracyenyeraga bakanabirenza ariko bitunguru n'iki byose byivangavanze habura imyanzuro imyaka 10 yose nyina matibura araza arakomanga akomanze bagiye ngo n'umukristo uje kwigaburo basangana nyina matoyo n'ibijerikani umuntu kiri kiniki ahita ngo ndababwiye ngo kujya muza mu nzu yange n'ibitunguru munuka n'ibikire nimwongera muzambona uyu munsi umubwa bwa mbere n'ubwa nyuma siyo wakemuye ikibazo nyiramatibori yakemuye ikibazo iri fo apuru tudu bese bashaka undi munsi n'iki ijambo rya nyiramatibori ryakoze akazi mu ADEPR Imana ubwo yamutumye ariko yes Imana yamukoreyemo okay nawe Jonathan wanga izakoresha ibiti n'amabuye ndabona njya muri udashaka kubwiriza hanyuma rero ku ngingo y'amadini umukuru w'igihugu yagarukagaho yavuze yuko irimo ibice bigera kuri bitatu ariko bishobora no kuba bine igice cya mbere avuga yuko hari aho byaturutse.